iminkanyari no kugira umubiri ufufumanze ni bimwe benshi bakunze kureberaho kugira ngo bagereranye ikigero cy'imyaka ubifite agezemo kugitsina gore benshi amabere aragwa hejuru yo kugira iminkanyari igitsina gabo cyo uwari ufite agatuza kaje imbere hari ubwo bisa nkaho yazanye amabere n'iminkanyari nuko ni kigero cy'ubukure cyangwa cy'imyaka benshi bagiramo batifuza gutakaza itoto bahoranye mu buto bwabo benshi kuri ubu bafata nk'abanze gusaza gusitera mbere n'ubuhanga by'impuguke muri siyanse ni ikibazo basa nk'abakiboneye umuti ubu siyanse ifasha umuntu gusubirana itoto guhataye wifuza umubiri wawe kugira igice cy'umubiri wawe kinini kurusha ibindi nk'ikibuno amabere agatuza ku bagabo amaboko n'ahandi ku mubiri wifuza ko haba ukundi barifuza guhorana ubwiza kandi barashora amaka yabo ni imigirira kenshi mu bihugu byateye imbere bikunze gukorwa n'abifuza gusa n'ibyamamare runaka cyangwa ibyamamare ubwabyo haba muri sinema umuziki abanyamideri ababyinnyi n'abandi batandukanye batifuza gusaza cyangwa gutakaza akazi bafite bitewe n'imiterere y'imibiri yabo iba yatangiye gucika intege barashora amaka yabo bagakiza ababibakorera kugira ngo ibi babigereho hakunze kwifashishwa chirurgie esthétique ugenekereje mu kinyarwanda no kubaga igice cy'umubiri runaka bakagihindurira imiterere karemano bagamije kugiye imiterere wifuza gusa ibi bisaba amafaranga menshi bigatwara n'igihe rimwe na rimwe ushobora no guhuramo n'ingorane runaka gusa uko imyaka ihita niko abahanga bavumbuye ubundi buryo bwo gusubiza itoto ababyifuza hatabayeho kubabaga cyangwa ngo bitware igihe kinini ndetse n'amafaranga be make ibyo bise medicine esthétique iki ni igisubizo kuba mikoro make bakumirwaga n'igiciro gihanitse kandi bifuza guhorana ubwiza n'uburyo bukorerwa henshi hatandukanye nk'umwunzu zitunganya ubwiza zizwi nka salon ku mugabane w'u Burayi ku mwaka ibikorwa nk'ibi byinjiza miliyari 400 z'amayero ningano y'amafaranga make ugereranyije natanga iyo hakozwe chirurgie esthétique ni ibikorwa bisaba igihe gito byinjiza menshi ndetse byoroshye kubikora benshi mu baganga bashinga inzu zabo bwite bakoreramo ibyo bikorwa ndetse bakanifashisha ubwiza bwa bamwe mu bakozi babo kugira ngo bigarurire umubare munini w'abakiriya byose intumbero no kugira inyungu z'umurengera nyamara haravumburwa uburyo bushya bwo kwihutisha ikoranabuhanga no gutuma uwifuza guhorana itoto bimworohera ku rundi ruhande ingaruka nazo niko zikomeza kwiyongera ikiganiro nisobanukirwa nge ndi URV medicine esthétique ubu ni uburyo bwo gusubiza itoto umubiri haba iminkanyari cyangwa kongera ingano y'umubiri hakoreshejwe inshinge izo nshinge batera mu mubiri urugero ni nk'ushaka kugabanya iminkanyari mu maso ku gahanga ku minwa ndetse no ku maso urwo rushinge barutera mu isura ibyo wifuza bikaba byagerwaho nyuma y'isaha imwe gusa ku bagabaho izo nshinge zibafasha kurwanya uruhara imisatsi yabo ikagaruka ndetse hari inzi zishobora gutuma gatuza kabo kabyimba bazifashisha mu kongera ingano y'amabere y'umugore cyangwa ikibuno cye gusa igiteye inkeke ni imiti ikubiye muri izo nshinge isoko rya mbere ry'abagana medicine esthétique n'abashaka gukuraho iminkanyari byibura buri mwaka mu gihugu cy'u Bufaransa abantu 400 bitera inshinge zirimo imiti irwanya iminkanyari ni isoko byibura buri mwaka ryinjiza agera kuri miliyoni 46 z'amayero benshi muri abo baganga bo muri icyo gihugu ubusanzwe baba nta mwihariko w'indwara izwi bavura abo tumenyereye ku izina ry'abageneraliste niba usanga barafunguye amavuriro mato mato batangiramo izo serivisi kubera ingano y'amafaranga bakuramo ubu buvuzi bwa medicine esthétique bwo nta mpamya bushobozi yihariye busaba gutera urushinge rumwe gusa mu gihe kitarenze n'iminota 15 byishyurirwa amayero 300 iki ni igiciro cy'ikubye inshuro 16 ayo basaho umurwayi wabonanye na muganga gusa ibyo tumenyere nka consultation kenshi aba baganga bakunze gukoresha inshinge zigizwe n'ikinyabutabire cya acide hyaluronique mu kurwanya iminkanyari yo mu maso ku bakiriya babo iyi acide ubusanzwe mu mibiri yacu ibamo iyikunze gukoreshwa cyane mu kurwanya iminkanyari mu mwaka wa 2009 gusa mu gihugu cy'u Bufaransa uyu muti wakoreshejwe inshuro zisaga 250 zitewe abifuzaga kurwanya iminkanyari abenshi bari igitsina gore iminota 10 gusa ibihagije kugira ngo umubiri wawe wongere usubirane itoto ndetse n'iminkanyari iba yasibanganye benshi babikoresha banyurwa n'ubwo buryo ku buryo bigera n'igihe bikaba nk'ikiyobyabwenge kuri bo kubona umunkanyari ku mubiri we kiba ari ikibazo gikomeye gusa uwo muti nabwo ntutinda mu mibiri yabo hagati y'amezi 6-8 bisaba buri gihe kujya kwiteza urundi rushinge gusa mu mpera y'imyaka yo muri za 90
abahanga muri za laboratwari batekereje ubundi buryo bwo kunezeza abakiriya babo. Batekereza uburyo hakorwa umuti ushobora gutinda mu mubiri w'umuntu. Bafasha acide hyaluronique bari basanzwe bakoresha bongeramo ibindi binyabutabire bya plastique. Uyu ni wo waje kuvamo umuti wiswe Dermalive ukorwa na laboratwari y'abafaransa Dermatec maze ushyirwa ku isoko mu 1998. Uyu muti wari ukozwe mu rwego rw'inshinge ku isoko ry'abafaransa waramamaye cyane ndetse uranitabirwa ku rwego ruri hejuru. Gusa nyuma y'imyaka itageze kuri 3 gusa wari umaze kugira ingaruka zikomeye ku bantu basaga 5,000. Bamwe muri bo mu gihe cy'imyaka 2 bamaze bawukoresha bashaka gukuraho iminkanyari ku minwa, iminwa yabo yahise yangirika ku buryo bukomeye. Benshi bazanyeho ibiheri byibasira umuzenguruko y'iminwa yabo, abandi babizana mu kanwa ku buryo gufata n'amafunguro byari ikibazo gikomeye. Ibyo gushaka kwisubiza ubuto byari bihindutse bijya kumera nk'ubumuga mu maso yabo. Amaso bifuzaga ko abareba gatangarira ubwiza bwabo budakorwaho n'imyaka y'ubukure, ubu mu nzira bagenda n'ipfundwe ry'ubarebye. Hejuru y'ibi biheri n'ubwo bumuga baterwa n'iyo miti, haziraho ububabare ntagereranywa. Benshi bagaragaje ko n'imiti igabanya ububabare ntacyo yabamariye. Bamwe muri bo banagaragaje ko rimwe na rimwe haziramo no kuba iyo bakomeretse kuri icyo gice biba bimeze nk'inyama bomoyeho. Ubuzima busanzwe kuri bo bwarahagaze, bamwe ubu barihebye. Nyamara ni mu gihe uwo muti wamamazwa ndetse n'abaganga bawukoresha bose babagaragaza ko nta ngaruka ushobora guteza uwawukoresheje. Uwukoresheje nibo baba basa nk'abaguye mu mutego, uhereye kuri laboratwari ukora kugera ku baganga bawubatera. Benshi bagerageje imiti itandukanye ishobora kubavura, nyamara icyizere cyarayoyotse. Igishoboka ni ukubagwa. Babagwa ariko nabwo hagendewe no gukura mu mibiri yabo ibyo binyabitabire bya plastike baba barateye muri iyo mibiri yabo. Ubuvuzi nabwo budatanga icyizere ko izo plastike zose bazimaramo. Ni mu gihe kandi bikozwe nabi bishobora gutera ingaruka ku isura ye, cyangwa akaba yagira ingaruka yo kutazongera kurya neza no kuvuga, ndetse ibyo nabyo bigatwara igihe kitari gito n'ingano y'amafaranga atagereranywa. Benshi kubera kubura ubushobozi bwo kuba babasha kwibagisha, ubu bagannye inkiko basaba inyishyu laboratwari kuri uwo muti wa Dermalive. Abakurikirana ibirego by'aba bagezweho ingaruka n'uwo muti bagaragaza ko ibirego bakiriye byinshi bishingiye ku kuba mu maso habakiriya babo haba harangiritse, kugira ubushyuhe mu isura, kugira ibiheri bikabije, kubyimbirwa, ububabare n'ibindi bitandukanye. Ibi bakagaragaza ko mu bushakashatsi bakoze basanze biterwa n'ibinyabutabire bya plastike biri muri iyo miti umubiri udashobora kurekura. Uhereye mu mwaka w'1998 ubwo uyu muti wa Dermalive wagezwaga ku isoko, kugeza mu mwaka wa 2007 uyu muti watewe kubagera ku 176,000 ku mugabane w'Uburayi wose. Abahanga bo bakagaragaza ko waba waragize ingaruka kubagera ku 5,000 gusa. Igiteye inkeke nuko buri muganga ugejejwe imbere y'ubutabera yereka ibyo yakoze, benshi bagaragaza ukwicuza no kugaragaza ko izo ngaruka ntacyo baziziho, nyamara bo ntacyo bahomba kuko ubwishingizi bw'amavuriro yabo nibwo bwishyura, bo bagasubira mu mirimo yabo. Ubihomberamo n'uwatewe uwo muti. Nko mu Bufaransa ho umugore ufite mu isura hangiritse umushahara we uri muto cyane ugereranyije na bagenzi be, cyane nk'abafite akazi gafite aho gahurira n'ubugeni ndetse n'ubwiza. Muri aba bagore ababashije kwishyurwa n'inkiko bishyuwe ari hagati y'10,000 na 15,000 by'amayero, amafaranga make ugereranyije n'ikiguzi baba basabwa ngo babe babagwa. Bake mu baganga nibo bagaragaje ububi bw'uwo muti ndetse banagaragariza inzego z'ubuzima ingaruka z'uwo muti. Nyamara inzego zishinzwe ubuziranenge bw'imiti ikoreshwa muri icyo gihugu cy'Ubufaransa ntizagize icyo zikora. Impamvu ngo abo uwo muti wagizeho ingaruka niba cyugereranyije n'abawukoresha. Ni ubusobanuro batanze, nyamara mu gihe cy'imyaka 9 narenga abagerwaho n'izo ngaruka bakomeje kwiyongera, ari nako abagana mu nkiko bagaragaza ko iyo miti nta buziranenge ifite kandi iri kwangiza ubuzima bw'abantu. Leta yakomeje kubima amatwi, nyamara icyo gihe cyose laboratwari ukora yo yakomeje gusohora myinshi ndetse inagaragaza ko ari igisubizo kubifuza gusubirana itoto ariko badakoresheje inshinge za buri gihe. Nyuma y'imyaka 9 uhereye mu 1998 ni ukuvuga muri 2007 nibwo uyu muti waje guhagarikwa ku isoko ryo muri icyo gihugu cy'Ubufaransa. Gusa nabwo uhagarikwa abo wagizeho ingaruka bamaze kuba benshi. Mu bari bakuriye iyo laboratwari nta n'umwe wigeze ugezwa imbere y'ubutabera. Benshi ubu bashinze ibindi bigo bikora imiti nk'iyo isubiza itota batangiye gusaza. Gusesa iyo laboratwari abari bayikuriye bagashinga ibindi bigo bikomeye, ibi bishingira ahanini ku kuba n'ubwo uko gushaka guhorana ubwiza hari abo bigiraho ingaruka zikomeye.
gusa umubare w'abakenera izo serivisi bo bakomeza kwiyongera. Ingaruka nazo ziracyagaragara. Inzego zigenzura ubuziranenge zo ntizikunze gusuzuma ku buryo buhagije ubwo bwoko bushya bw'inshinge zikoreshwa mu kurwanya gusaza kuruhu nk'uko bikorwa ku yindi miti yifashishwa mu buvuzi. Mu bisobanuro batanga nuko ubusanzwe kugira ngo umuti nk'ugezwe ku isoko bisaba abo bakorera ahubwo bushakashatsi basaga byibura ijana ndetse bigasaba n'igihe kirekire. Ibikunze kugorana kuri iyo miti, ubusanzwe umuti uvura ujya kugera ku isoko byibura wakoreweho ubushakashatsi imyaka igera kuri irindwi. Izi nshinge zo amezi atandatu niyo bisaba kuba wageze ku isoko watangiye no gukoreshwa. Igiteye inkeke n'ubuziranenge bw'iyo miti batera mu nshinge. Ni ikibazo inzego zishinzwe ubuzima mu gihugu cy'Ubufaransa zo zagaragaje ko ahanini bituruka ku kuba nta cyizere gihagije bashobora kugenera abavuga ko bakoreweho ubwo bushakashatsi. Gusiza inzego zinongeraho ko ari ubwo abaganga babikora mu rwego rwo gushaka indonke z'umurengera bigakorwa mu buryo butari bwa kinyamwuga. Hari n'ubwo ngo bikorwa nabi bikaba ariyo ntandaro y'ingaruka mbi benshi mu babagana bahura nazo. Gusa ku ruhande rw'igitsina gore cyane mu bihugu byateye imbere, ubwiza no kugira uruhu rworohereye ni ingenzi cyane, haba mu maso y'ababareba ndetse n'imirimo imwe n'imwe igendanye no kurata ubwiza cyangwa imideri. Indi ntera yatewe kugira ngo uhorane umubiri woroshye, hashyizweho ubundi buryo bwiswe lifting. Ubu buryo bukorwa bafasha udutsinga duto duto bakabaga isura y'umuntu barangiza bakadushyira munsi y'uruhu. Utwo dutsinga duto duto nitwo dutuma uruhu rwo mu maso ruhora rworohereye ndetse no mu gatuza n'ahandi ku mubiri umuntu yaba ashaka gukuraho iminkanyari no gutuma ahora horohereye. Mu gihugu cy'Ubufaransa naho twibanze muri iki kiganiro, ubu buryo bwo kwinjiza utwo dutsinga duto duto mu ruhu rw'umuntu inzego z'ubuzima ntibubishyigikiye. Gusa abaganga batanga izo serivisi zo bakomeza gukora uko bisanzwe. Zimwe mu ngaruka bakunze kugaragaza nuko utwo dutsinga kenshi mu ruhu hari ubwo ducikagurika tugakwira umubiri w'umuntu, bigorana kuba twose badukuramo mu gihe dutangiye guteza ibibazo mu mubiri w'umuntu. Usibye kutugabanya, nta kindi abaganga bagufasha. Indi ngorane nuko iyo badutera mu maso hari ubwo urushinge rushobora kuba rwayo bakaba bakwangiza amaneri agera kuri 24 barizwa mu gice cy'isura. Ibi bishobora gutuma bimwe mu bice byo mu maso nk'umunwa bikora nabi. Abagerwaho n'izi ngaruka akenshi inyuguti yaba cyangwa pa bigoranye cyane kuyivuga cyangwa ukaba wagira paralize y'igice kimwe cy'isura, kandi izi ngaruka zo ntizitinda kugaragara. Nyuma y'imyaka 10 gusa izo ngaruka ziba zigaragarira buri wese. Mu gukoresha medicine esthetique ntibigendana no guhorana itoto gusa cyangwa umubiri woroshye, binasaba guhorana umubiri umeze neza, ni ukuvuga kwirinda umubyibuho cyangwa ibinure bikabije. Mu myaka y'1980 mu bihugu byateye imbere mu rwego rwo kugabanya ibinure cyane ku gice cy'amaguru bakoreshaga uburyo bisera reposition. Ubu ni uburyo bwakoreshwaga bifashishije agatibe bacengezaga mu mubiri w'umuntu kagacagagura ibyo binure biri mu mubiri w'umuntu ubundi kakabisohora. Ibi byafashaga abantu bashaka guhorana umubiri uhamye bitabaye ngombwa gukora imyitozo ngororamubiri. Gusa mu myaka ya za 90 abahanga baje kuvumbura ubundi buryo byakorwamo byoroshye kandi byihuse, nibwo bahavumbuye icyo bise la lipolyse par injection. Ubu buryo bukorwa batewe inshinge zirimo uruvange rw'imiti ituma ibinure bigabanuka mu mibiri yacu. Abarenga 8,000 mu gihugu cy'Ubufaransa nibo bamaze kwiteza izo nshinge. Gusa ibi nabyo bishobora guteza izindi ngaruka ku mubiri. Ibi babyita injection anticellulite, guterwa inshinge zigabanya umubyibuho ugenekereje mu Kinyarwanda. Benshi mu bakorewe isuzumwa ku ngaruka y'izi nshinge zagize ku buzima bwabo ni igitsina gore. Muri bo benshi bari ababyinnyi bo mu tubari hejuru y'imyaka 30, bamwe mu rwego rwo guhorana umubiri ukurura abakiriya baza kubareba babyina no mu rwego rwo kudatakaza akazi bakoresheje ubu buryo. Inshuro nyinshi muri buri kaguru batewemo byibura igice cya litiro cy'uwo muti. Gusa uko bakomezaga guterwa izo nshinge byaje kugaragara ko uwo muti watumaga uruhu rwabo rwangirika, habaga hameze nk'ubushye ku mubiri, kugira umuriro mwinshi, za infection ndetse n'ububabare bukabije. Bamwe baje kwisanga ingendo zabo zarahindutse baracumbagira, akazi bifuzaga gukora igihe kirekire ntibari bakibasha kugakora. Mu kwezi kumwe byibura bakoresha amayero 400 y'imiti igabanya ububabare. Nyamara abaganga babateye izo nshinge bari babijeje impinduka zikomeye ku mibiri yabo ndetse n'imbere heza mu mwuga bakora. Guhora bashaka abaganga bashobora kubavura nabwo ni irindi hurizo. Abahanga mu buvuzi bagaragaza ko igishoboka ku kibazo nk'icyo ari ukubaga icyo gice cyangiritse kigasimbuzwa ikindi. Chirurgie réparatrice, ubu bwoko bw'imiti bwashyizwe ku isoko bugabanya ibinure mu mubiri w'umuntu
biragoranye cyane kubona umuti ubivura mu gihe wabitewe agaragaje ingaruka nk'izo twagarutseho hejuru. Ni ingingo yashingiweho cyane n'abaganga bo mu gihugu cy'u Bufaransa basaba kwikoreshwa ry'iyo miti ryahagarikwa mu gihe cyose ataraboneka undi ushobora guhangana n'ingaruka barimo guteza. Gusa ibi byose byakunze kudahabwa agaciro kugeza ubwo uwo bise Serge Bernstein uyu wahimbye uruvange rw'iyo miti ikoreshwa mu iterwa ry'abashaka kugabanya ibinure mu mibiri yabo. Nyuma y'imyaka 15 avumbuye uyo muti nibwo yagaragaye asaba ko ubwo buvumbuzi bwe buhagarikwa kuko buri kwangiza abantu. Gusa uyu nawe kubera ingano y'amafaranga ubuvuzi bwinjizaga bagenzi be bamwe muri bo yanigishije bamusize ubusembwa bagaragaza ko imikorere yidahwitse ndetse ko mu gihe yahuguraga bamwe mu baganga benshi bahagiriye impanuka. Ibi bituma impuruza ye nayiteshwa agaciro. Muri 2009 nibwo mu Faransa hatowe itegeko iri rihagarika imwe mu migirire y'ubuvuzi bushingiye ku guhindura umubiri karemano. Hari ibyari bihagaritswe gusa bimwe byo bikomorerwa gukomeza gukora. Iri tegeko ryavugaga ko imiti yose yagaragaye ko ishobora kugira ingaruka mbi ku buzima bwa muntu ihagarikwa gukoreshwa mu bayishakiramo itoto n'ubwiza. Gusa iri tegeko ntiryigeze rishyirwa mu bikorwa. Imiti yakomeje gutangwa. Impamvu y'idahagarikwa ry'iyo miti, Minisiteri ishinzwe ubuzima muri icyo gihugu yagaragaje ko batizeye neza ko iyo miti hari ibibazo iri guteza abayikoresha ku buryo bakwihutira kwihagarika. Ku bwabo ngo mu gihe cyose hataragaragazwa impamvu igaragara nk'abaturage bakagaragaza ko ibyo bintu koko bibangamiye batapfa gukura uwo muti ku isoko. Gusa kuwukurikiranira hafi nibyo bari bahisemo gukora muri icyo gihe. Muri icyo gihe cyose niko abaterwaga iyo miti biyongeraga ndetse bamwe mu baganga bakoreshaga iyo miti batangiye kuyitumiza mu buryo bwa magendo hanze y'igihugu. Ibi biterwa ahanini n'urugaga aba baganga bashinze bahurizamo ibitekerezo ku miti bakoresha ndetse niyo babona yisumbuyeho yarusha gutanga umusaruro. Buruko bakoze ihuriro ntawemererwa kwinjira muri icyo cyumba usibye ugize urwo rugaga. Aha niho bumvikanira imiti bagomba gukoresha, ubwiza bwayo ndetse n'aho bayikura. Ubudahangarwa bafite bwo kuba ari abahanga muri ubwo buvuzi ndetse banemerewe kuba bakora ubushakashatsi. Iyi niyo turufu bifashisha mu kwinjiza iyo miti itemewe bavuga ko ari iyo gukoreraho ubushakashatsi. Guhindura imiterere karemano y'umubiri ni isoko rishya kandi ryifashisha ubuvuzi bwemewe mu kuba ryakwinjiza agatubutse mu gihe gito kandi mu buryo bunyuze mu mategeko. Ibi byatumye mu mwaka wa 2006 kaminuza zimwe na zimwe zo mu gihugu cy'u Bufaransa zifungura amashami yigisha by'umwihariko ishami ry'ubuvuzi. Nibarura ryakozwe ryagaragaje ko muri kaminuza imwe gusa ikimara gufungura imiryango y'iryo shami mu myaka ibiri gusa yari imaze guhimamya bushobozi abanyeshuri bagera kuri 400. Aba ni abari baje ku isoko rishya ryo guhindura imiterere karemano y'umubiri yabifuza kuba beza kurushaho no guhorana itoto. Benshi mu bagannye iryo shami ni inyota yo kubona amafaranga menshi mu gihe gito. Gusa bake muri bo baje kugaragaza amabanga akubiye mu myigishirize y'izo kaminuza. Abarimu batangaga ubwo bumenyi ni abasanzwe n'ubundi ku isoko ry'umurimo. Imfashanyigisho bakoresha ni imbuto zimwe na zimwe bakoresha berekana uburyo umukiriya agomba guterwa urushinge. Imyigishirize benshi bakemanga bagaragaza uburangare no kudaha agaciro uwo mwuga mu gihe ari ubuzima bw'abantu bari gukiniraho. Benshi ubunararibonye babukura mu kazi ku bakiriya babo. Imiti bigishwa gukoresha nayo niba yarakozwe na zimwe muri za laboratwari zikunze gukoresha iyo miti ikunze kugaragaza ko igira ingaruka mbi ku bayikoresha. Gusa ibi nabyo bigashingirwa ku kuba ba nyirizo laboratwari bishyura akayaba abashinzwe ishami ryigisha ayo masomo kugira ngo bakoreshe iyo miti ndetse banayikangurira abakiriya babo. Ni ukwagura isoko no kwamamaza ibicuruzwa byabo babinyujije mu mashuri abyigisha. Gusa mu iperereza ryakozwe baje gusanga mu gihugu cy'u Bufaransa abakunze gukora bene ayo mahano ari agatsiko k'abashakaga kwigwizaho umutungo. Henshi ayo mashami yarafunzwe hasigara yigishirizwa muri za kaminuza za leta gusa. Bamwe mu baganga baracyatanga izo serivisi ndetse benshi mu babagana baracyahura n'izo ngaruka zituruka mu kwihinduza umubiri karemano wabo bitasabye amafaranga menshi. Gusa ibi ntibivuze ko buri guhindura umubiri karemano buri gihe bigira ingaruka mbi ku buzima bwa muntu. Kenshi byakunze kugaragara ku babikora mu buryo bunyuranyije n'amategeko cyangwa gukoresha imiti yakuwe ku isoko. Abenshi aba ni ababikora bafite ubushobozi buke bumva ko ari cyo byabafasha. Ikiganiro cyari sobanukirwa. Nge ndi UERV.